Tubaha ikaze hano kuri Bumbogo Real Estate. Aha hantu tuje kubereka umutungo uhagaze miliyoni 80 ziganirwaho. Uwo mutungo akaba ari umutungo w'ishyamba, dore ngiryo muri kuribona, ni iri shyamba riri hepfo, ishyamba rinini cyane rigari riri muri hegitari 3, murumva ko ari umutungo mugari, murabona ko ryakisesinga umuhanda neza, ni ishyamba rigari. Kandi ikindi wamenya ni ahantu hatuwe hari ingo, ngira ngo impande yaho hari isantere isa nkaho inakomeye, ni ahantu heza cyane ushobora kuza ukabika uyu mutungo. Hahagaze miliyoni 80 ariko ziganirwaho, ni ahantu heza, aha yego ni aha ngaha turi, murabona igiti gihagazemo, ni igiti kinini cyane, mbese ni ishyamba ryeze. Ikindi ushobora kumenya kuri iri shyamba, risarurwa agera kuri miliyoni 10. Bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ko ushobora kurigura miliyoni 80. Murabona igiti kirimo, ni igiti kinini cyane, mbese harimo ibiti binini, ni ishyamba ryeze cyane, ni ishyamba ryeze nk'uko muri kuribona. Bishatse kuvuga ko uramutse uriguze miliyoni 80, wemerewe kuba wahita usaruramo ibiti, urisaruza miliyoni 10 zikaba zagaruka mu mufuka. Muri kuribona ni ishyamba ryeze cyane, hariya muri kubona ryenda kwegera ni ikiyaga, dore ngikiriya, kiriya ni ikiyaga rwose. Riramanuka, namwe mwumva ahantu hashobora gukabakaba hegitari 3, hakaba hakaba hegitari 3, ni ahantu hanini cyane. Iri shyamba rero murabona ko riri ahantu heza ku muhanda, rigenda no gukora ku muhanda wo hakurya, mbese ni igice kinini cyane. Aha hantu reka tubahe ikaze muze muhishyure, kuko ni hamwe mu hantu hahendutse. Miliyoni 80 ziganirwaho zirimo ibiganiro, mbese ushobora kuza bitewe n'uko wabonye ukanegosiya bakaba bahakugabanyiriza. Rero turi hano mu murenge wa Bumbogo, mu karere ka Gasabo, aka kagari turimo ni Nkuzuzu, akagari ka Nkuzuzu niho uyu mutungo uherereye. Murakoze rero, turabashimiye kandi mugire ibihe byiza n'intangiriro z'umwaka mwiza, murakoze.